Nagishyiraga ku murongo, nagendaga nkagitikagura kuriya gihitaga kica ku murongo. Njye yarananiye mwana, nabuze ukuntu nabigenza, ariko na 5 murimo ntabyo nkimuhaye. Ariko sha, ubu ninde uri kunkondera urugi? Urupangu wararwubatse. Ayé mi tèmi bá mi. Ubu ninde ufite akamenyero nk'ak'imbwa ijejetara? Jésù. Sha, ninjye uri kubwira, uzi ko ari njye bosi w'iki gipangu? Uri bosi? Ninjye bosi sha. Fungura nyine. Uteye uturutse. Fungura. Bakwita nde? Uri kuyishakira iki? Ubu ntuje kuguza ko bosi ntuje kuguza. Jesus is Lord. Udatuma mbura amafaranga, subira iwanyu kwanyu, nta nawe nkuzi sha. Inyana yindi, inyana zimba zigize kagarara, umuntu yababwira 1, 2, 3, ntabwo mwumva. Ngari ni mwuka. Bosi wawe ari he? Kagira neza, gushaka iki? Uturutse he? Wandusha ibyo bahera, hagarara, hagarara. Akantu njyewe uri kunsunika ukubona ndesha nawe. Amafaranga dufite urayazi? Ndesha nawe. Nshaka kugira hagira abaza, nshaka kugira hagira abaza bagukize. Inyana zimbwa burya ni guca zimenyeraga umuntu. Uri kunyiresheshaho na bosi wawe ko nawe musumba. Ninde wisimbwa sha? Ninde wisimbwa? Ninde wisimbwa? Ninde wisimbwa? Akuze umuntu wo gufata. Ninde wisimbwa? Uzi umuntu wo gufata gutya. Awe. Uteye uturutse he? 1 wanga ndagusohora mu gipangu, ndagusohora na nabi cyane. Ibintu nanone nabibona. Njyewe kuva n'aba bosi. Mugabo nkamwe rero budashinze bw'amafuti nimwe muza, njyewe ninje bosi w'iki gipangu. Iyi nkoni nyine nubwo urwana nyifite, iyi nkoni iyo mari kugira ati nje nubatse ibintu nyine. Bosi wambaye ubwo bugofero bumeze guca wa ariko incakarafu nkawe ubwo. Uziko mfite masters sha. Urabizi. Ariko raba agasatsi wagira ngo karapfunditse agaki, dore utunuza, dore do. Umva, nje ndagusohora mu iyi nzu. Shisha make please, wandu na maka. Sutu tunuza dodore. Urongera kunkora. Urongera kunkora ndagukura amenyo. Ndashaka bosi wawe wakumbwira ndajya kuvuga na n'umukozi nkamwe wagira ngo noduhirimbire. Mbwira bosi wawe ahukoreka. Ubwo buri nete bwa 300 nabumena. Nabukuramo nkabumena. Aga marinete buraga nimba utanabizi kagura 50. Ubu nabumena igiceri. Ariko naco nta wakigura na 5. Bosi mushaka nkande. Subice kibazo. Jewe uwo ndi gushaka ni bosi uranzo, ariko nje nakubajije ati urikoresha nande. Nje nakubwiye ngo nshaka bosi wawe. Nshaka bosi wawe. Ndavuze ngo sohoka. Mubitunganye. You be mumu. You think say they wise? Tunganye neza nyine. Mumu man. Ndi ku gacyayi. Niko bimeze bitunganye. Niko shaza. Uwo muntu uzi uwo ari uri gukinisha. Ayé mi tèmi bá mi. How many times would they tell you? Nakoza wa muherembere we. Mwari muri aho? Ndikuzora muri amahoro. Kuganda. Murakaza neza mwaza. Inje. Wowe wanze ko ninjira we nankora aho wavugana. Niko. Kamubaze. We waje gukinira mu rupangu rwanjye. Uyu nyine ni umuntu. Yaziye ngo umva. Ndakoza. Ntukajye unyiniraho ntungana nawe wa musembu. Arega mama. Uyu uramuzi uwo ari we. Natwe Imana yabiduha. Umuntu barabibwiraga ugasanga biri kureba guco. Ese boss umakira ukuntu guca umva amagambo anyakirije. Umva wa mukaritasi, mbere yuko ujya ubanza ureba umuntu wakiri uwo ari we. Ese akanabonye kaje no gushaka. Uzamura umutwe. Uwo mutwe nzawumena. Ariko boss kacaye. Iyi ni mukaru. Se turareba. Ujye unyubaha. Kuri boss. Cyangwa nzakwirukana. Bose si ubu wanyirukana ngasubira ku ivuko. Nzakwirukana wa mukaritasi. Uri kuzana ikipuri. Ahubwo umaye kuri kacayi. Bose bisangahe. Umva rap. Ni wowe narakuvuze. Ubwo se wabaga. Sha, Wabaga he? ubu nja niberagiriye hagana mbese. Biragenda, za modoka zawe sinzi Sha, kugenda. Ya za modoka nyine Umva zamu, nkubure hano, nkubure hano cyane, ugenda nkubure hano. Ntukajye wumva amabanga y'abakire wakintu. Bose mwakize muri bato, natwe twabigira bose natwe Reba za modoka. Ziba mbwira rata. Za modoka, reba ya yindi imwe. Ya yindi imwe nari nayikodesheje. Reba umuntu witwa Gahizi. Gahizi hafi aho nari nayimukodesheje, navuga ati uyu agiye. Urayimuhaye? Ah, nibyo nanjye hari izo nasize kuri gasuka ntukanyine, hari izo nasize kuri gasuka bari bazifashe, ariko naho Ariko reba bazabikemura. ya yindi imwe ndenda.